Bagiye kudukubira gatatu. Bagiye gukuba gatatu. Munyaneza, Munyane, Munyema. Pauline, welcome. Polisi, njye ukubwiye ngo Agira umuntu uciramo shyiramo akaroza. akaroza, agira umuntu ucira Shyiramo akaroza akaroza kugira bankubire gatatu. Nkeneye akaroza. Bijobwa, ndakwemera, n'ubu ndimo kureba filimi za Yego Goldex. Eha, munciremo akaroza. Pauline, wampaye Akaroza. akaroza cyangwa Nkeneye wewe akaroza wagiye kamwe mbere ko konyine mwahiye. kugira bankubire gatatu. Nkeneye akaroza konyine kamwe kugira nkubirwe gatatu. Munciremo akaroza. Okay. Usyo ariko kore Ndashaka kore, ubundi ni wowe ngiye kuzamura kore. Gatatu kuri bigero. Kore, ndaje nguzamura. Aha batangiye gukuba gatatu. Ubundi Kore, Pauline ni wanciramo wowe akantu wanjye. gafite imbaraga. Bari gukuba gatatu. Kore, kore, ngwana Shyiramo kubita inzu akadonati, ibipfunsi. ntabwo Shyiramo ari akantu. benshi. Hagira umuntu nsinayipinga ariko we hagize umuntu uteramo nka manigani, bahita bagakuba gatatu sha. Manigani we, manigani we, umutima manigani, umutima manigani, yewe snipe, snipe. Pauline, Snipe. washyizemo Feki gift bagakuba kore, yego. gatatu. Yego, mana we, mana we, amasegonda ararangiye we. Nta muntu koko ubu wankubitiramo ikintu kinini kandi ndabizi ubu murabifite, ariko mwana barakuba gatatu, bari gukuba gatatu. Amasegonda ararangiye. Bari gukuba gatatu, bari gukuba gatatu, bari gukuba gatatu, bari gukuba gatatu. Ah, ayiwe. Nta Ayiwe. abantu mfite. Tina, Tina, uzivanye. Bari gukuba gatatu, bari gukuba gatatu. Nzivanye he? Ndazibye sha kugira ngo ndebe ko watsinda. Ricaginga. Nshaka ko utsinda rega. Ngaho ricaginga kandi ubushaka nawe uzi kuri ricaginga. Ntabyo nzi. Ewe data we. Erega ndi mushya, ndi mushya, ndi kugira ngo basi ndebe ko nagufasha ugatsinda. Uri kuri level ya kangahe, chérie? Reba wowe, birebe, ndebera. Ni gatatu. Ego man, esi we. Ngahe? Ni gatatu, usabwa gutanga gift cyane. None se Kugira ngo nzamuke. Shyiraho kamera nawe, baraguha hano. Nshyiraho kamera. Bijiyobi, reka nze gutira telefone, reka nze gutira telefone nzima, nta kamera telefone yanjye igira. Ego mana yanje, no si umuntu nabonye, ni urwandiko. Ngo ndi urwandiko sha, umva umfate uko ndi, ungumane uko ndi. Ewe mana yanjye, umugore wanjye, ngagenda ushake telefone nzima nawe baragukunda bagukandeho, gusa ahubwo nukoresha iy'abandi baraba bakigukanzeho. Ni ukuyishaka pe. Peti Ndimbati, welcome. None se tugeze urimo gutsinda? Bansuzuguye. Guys, mwanapinga. Uri gutsinda, uri gutsinda biju. Wapi, mfite Guys, gatandatu. mwanapingiye. Ni imibare. Ibra, mwanapingiye Ibra, Ibra. Ndayiga. Na Joy, mwanapingiye yo. We dukubye si dukina iki cyonyine. Reka abantu banjye ni abatindi, bari kunyuraho nibanatapinga, sinzi ukuntu byagenze. Ndi kwa bijo, bijo ngiye ndi mu ikipe na bijo, bijo ndi kumutapigira agatsinda ngo usharinge ujyeho. Tumuhe gift atsinde. Iyi yatsinde. N'ubundi yatsinze, uragiye gutsinda. Bija, bija. Arame. Ngiye kuzana inshuti yanjye iguhe gift utsinde, sibyo? Reka nyisharinge. Ngaho se sha, sharing. Reka mbikore. Reka connect. Reka mbikore. Nabikoze. Umva, ugomba gutsinda. Tayiga we, zero we, natahe. Tayiga natahe. Taha papa, taha. Tayiga wahiye. Wahiye papa. Ugiye kumutsinda. Ariko shahu mbafashe ibintu, ariko bantu banjye, nimero ukuntu muri kunsuzuma, nimero ukuntu muransuzuguza. Bagoye bonus. Dina, bagiye kudukubira gatatu. Bwira iyo nshuti yawe itangire ishiremo. Shyiramo ikintu kinini batsinda. Ariko mwe muretse ndababwira. Yego. Mumanze mumpe akaroza kamwe, akaroza. Kandi reka nze ngaguhe. Nakamuhaye. Akaroza kamwe. Nakaguhaye, wakabonye. Aho ngaho bose banyemerera times 3. Uratsinda papa. Tayiga arahiye, Tayiga arahiye. Tayiga, jya mu cyumba usinzire papa. Reba, ari kuri zero zero. Urwego rwawe mba ndi kurureba buriya, Tayiga. Kadutapinge. Abantu banjye ni abatindi. Tayiga urahiye, ninde ugiye gutsindwa? Ngiye kwikanda.